Nongeye kubaha ikaze bene data muri iyi gahunda yo gusoma Bibiliya. Turakomeje n'igitabo cyo kubara. Twatangiye igitabo cyo kubara tugeze ku gice cya gatatu. Aravuga ngo kubarwa kw'Abalewi n'andi mategeko yabo. Uru ni rwo rubyaro rwa Aroni na Mose, ubwo Uwiteka yabwiriraga Mose ku musozi wa Sinayi. Aya niyo mazina ya bene Aroni: imfura ye ni Nadabu, abandi ni Abihu na Eleyazari na Itamari. Ayo niyo mazina ya bene Aroni, abatambyi basizwe bakerezwa gukorera Uwiteka umurimo w'ubutambyi. Nadabu na Abihu bapfira imbere y'Uwiteka ubwo boserezaga umuriro udakwiriye imbere ye mu butayu bwa Sinayi, bapfa bucike. Eleyazari na Itamari bagakorera Uwiteka umurimo w'ubutambyi imbere ya Aroni se. Uwiteka abwira Mose ati: igiza hafi ab'umuryango wa Lewi ubashyire imbere ya Aroni umutambyi, kugira ngo bajye bamukorera, barindire imbere y'ihema ry'ibonaniro iby'uwo yarindishijwe n'iby'iteraniro ryose ryarindishijwe, bajye bakora imirimo yo mu buturo bwera. Barinde ibintu byose byo mu ihema ry'ibonaniro n'iby'Abisirayeli barindishijwe, bajye bakora imirimo yo muri ubwo buturo. Nuko Abalewi uzabahe Aroni n'abana be. Aroni abahawe rwose mu cyimbo cy'Abisirayeli. Uzashyirireho Aroni n'abana be kwitondera imirimo y'ubutambyi bwabo. Utari uwo muri bo wigirira hafi kubyishyiramo yicwe. Uwiteka abwira Mose ati: ubwanjye nikuriye Abalewi mu Bisirayeli mu cyimbo cy'abana b'imfura bose bo mu Bisirayeli. Abalewi bose bazaba abanjye, kuko abana b'imfura bose ari abanjye. Umunsi nicaga abana b'imfura bo mu gihugu cya Egiputa bose, niho niyereje abana b'imfura bose bo mu Bisirayeli n'uburiza bw'amatungo. Bazaba abanjye ndi Uwiteka. Uwiteka abwirira Mose mu butayu bwa Sinayi ati: bara Abalewi nk'uko amazu y'abasekuru ari, nk'uko imiryango yabo iri, ubare abahungu n'abagabo bose uhereye ku bana bamaze ukwezi bavutse. Mose yumvira ijambo ry'Uwiteka ababara uko yategetswe. Aba ni bo bana ba Lewi uko bitwa: Gerushoni na Kohati na Merari. Aya niyo mazina ya bene Gerushoni nk'uko imiryango yabo iri: Libuni na Shimeyi. Aba ni bo bene Kohati nk'uko imiryango yabo iri: Amuramu na Hisuri na Heburoni na Uziyeli. Aba ni bo bene Merari nk'uko imiryango yabo iri: Mahali na Mushi. Iyo niyo miryango y'Abalewi nk'uko amazu y'abasekuru ari. Gerushoni yakomozweho n'umuryango w'Abalibuni n'Abashimeyi. Iyo niyo miryango y'Abagerushoni. Ababazwe bo muri bo, abahungu n'abagabo bose, bahereye ku bamaze ukwezi bavutse, bari 7,500. Imiryango y'Abagerushoni ijye ibamba amahema yayo aho ubuturo bwera buteye ibitugu, mu ruhande rw'uburengerazuba. Umutware w'inzu y'abasekuru y'Abagerushoni abe Eliyasafu mwene Rayeli. Iby'ihema ry'ibonaniro Abagerushoni barindishwa bibe ubuturo n'ihema n'ikirisakara n'umwenda ukinga umuryango w'ihema ry'ibonaniro, n'imyenda ikinzwe y'urugo, n'umwenda ukinga irembo ry'urwo rugo rugota ubuturo n'igicaniro, n'imigozi yose ikoreshwa imirimo y'ubuturo. Kohati yakomozweho n'umuryango w'Abamuramu n'uw'Abisuhari n'uw'Abaheburoni n'uw'Abuziyeli. Iyo niyo miryango y'Abakohati. Ababazwe muri bo, abahungu n'abagabo bose, bahereye ku bamaze ukwezi bavutse, bari 8,600 barindishijwe iby'ahera. Imiryango y'Abakohati ijye ibamba amahema yayo mu ruhande rw'ubuturo bw'ikusi. Umutware w'inzu y'abasekuru y'imiryango y'Abakohati abe Elisafani mwene Uziyeli. Ibyo birindishwa bibe isanduku yera n'ameza n'igitereko cy'amatabaza n'ibicaniro n'ibintu by'ahera bakoresha n'umwenda ukingiriza ahera n'ibifatanye nawo byose. Eleyazari mwene Aroni abe umutware utwara abatware b'Abalewi, ajya akoresha abarindishijwe iby'ahera. Merari yakomozwe n'umuryango w'Abamahari n'uw'Abamushi. Iyo niyo miryango y'Abamerari. Ababazwe bo muri bo, abahungu n'abagabo bose, bahereye ku bamaze ukwezi bavutse, bari 6,200. Umutware w'inzu y'abasekuru y'imiryango y'Abamerari ni Suriyeli mwene Abihayidi. Bajye babamba amahema yabo mu ruhande rw'ikasikazi rw'ubuturo bwera. Umurimo Abamerari bategekwa ubu wo kurinda imbaho z'imiganda y'ubuturo
n'imbumbe zabwo n'inkingi zabwo n'imyobo zishingwamo n'ibintu byabwo byose n'ibifatanye nabyo byose, n'inkingi z'urugo rubugose n'imyobo zishingwamo n'impambo zazo n'imigozi yazo. Mose na Aroni n'abana be aba ari bo babamba amahema yabo imbere y'ubuturo mu ruhande rw'iburasirazuba, imbere y'ihema ry'ibonaniro ahagana aho izuba rirasira. Barinda ahera mu cyimbo cy'Abisiraheli baharindishijwe. Utari muri bo wigira hafi yicwe. Ababazwe bose bo mu Balewi, abo Mose na Aroni babaze babitegetswe n'Uwiteka, nk'uko imiryango yabo iri, abahungu n'abagabo bose bahereye ku bamaze ukwezi bavutse bari inzovu 2,200. Uwiteka abwira Mose ati, bara abahungu b'imfura bose b'Abisiraheli uhereye ku bamaze ukwezi bavutse, wandike umubare w'amazina yabo. Jyewe Uwiteka untoranirize Abalewi bab'ingurane z'imfura zose z'Abisiraheli, kandi umpe amatungo y'Abalewi ab'ingurane z'uburiza bw'amatungo y'Abisiraheli bwose. Mose abara imfura zose z'Abisiraheli uko Uwiteka yamutegetse. Abahungu b'imfura bose babazwe bahereye ku bamaze ukwezi bavutse, umubare w'amazina yabo uba inzovu 2,273. Uwiteka abwira Mose ati, tora Abalewi bab'ingurane z'imfura z'Abisiraheli, utore n'amatungo y'Abalewi ab'ingurane z'amatungo yabo. Abalewi babe abanjye n'Uwiteka. Kandi kugira ngo imfura z'Abisiraheli 273 zisaze, umubare w'Abalewi zicungurwe, ubake shekeli 5 z'imfura imwe, uzende zigezwe kuri shekeli y'ahera, niyo gera 20. Uhe Aroni n'abana be ifeza z'incungu z'izo mfura zisazeho. Mose yaka ifeza z'incungu imfura zisaze kuzacunguwe n'Abalewi. Ifeza yatse izo mfura z'Abisiraheli ziba shekeli 1,375 zigezwe kuyahera. Izo feza z'incungu Mose aziha Aroni n'abana be uko ijambo ry'Uwiteka ryategetse, uko Uwiteka yategetse Mose. Igice cya 4, Abalewi babarurwa imirimo yabo isobanurwa. Uwiteka abwira Mose na Aroni ati, bara umubare w'Abakohati ubarobanuye mu Balewi bandi, ubabare nk'uko imiryango yabo iri, nk'uko amazu y'abasekuru ari. Abasagije imyaka y'ubukuru 30, batarasaza 50, abakwiriye gukora umurimo wo mu ihema ry'ibonaniro bose. Iyi aba ariyo mirimo Abakohati bakorera mu ihema ry'ibonaniro, niy'ibyera cyane. Uko bagiye kubambura, Aroni ajye yinjirana n'abana be bamanura umwenda ukingiriza ahera cyane, bawutwikirize isanduku y'ibihamya, bawutwikireho igicirane cy'impu z'inyamaswa zitwa tahashi, bakirambureho umwenda w'umukara wa kabayonga musa, baseseke imijisho mu bifunga byayo. Kandi ameza y'imitsima yo kumurikwa bayarambureho umwenda w'umukara wa kabayonga, bawushyireho amasahani n'udukombe n'imperezo n'ibikombe byo gusukisha amaturo y'ibyo kunywa. Kandi niyo mitsima itaburaho nayo iwubeho. Babirambureho umwenda w'umuhemba, bawutwikireho igicirane cy'impu za tahashi, baseseke imijisho mu bifunga by'ayo meza. Bende umwenda w'umukara wa kabayonga bawutwikiriza igitereko cy'amatabaza n'amatabaza yacyo, n'icyuma cyacyo gikuraho ibishirira, n'udusahani dushyirwaho ibishirira n'ibisukisho by'amavuta byacyo bakoresha imirimo yacyo. Bagihambirane n'ibintu byacyo byose mu gicirane cy'impu za tahashi, bagishyire ku biti bimeze nk'ingobyi. Igicaniro cy'izahabu bakirambureho umwenda w'umukara wa kabayonga, bawutwikireho ku gicirane cy'impu za tahashi, baseseke imijisho mu bifunga byacyo. Kandi benze ibintu bakoresha byose bikoresherezwa ahera, babihambire mu mwenda w'umukara wa kabayonga, babitwikireho igicirane cy'impu za tahashi, babishyire ku biti bimeze nk'ingobyi. Bayore ivu ku gicaniro, bakirambureho umwenda w'umuhengeri, bagishyireho ibintu byacyo byose bakoresha imirimo yacyo, ibintu bishyirwamo umuriro w'amakara n'ibyuma by'ingobe byarura inyama, n'ibintu bayoza ivu n'inzabya n'ibintu by'igicaniro byose. Bakirambureho igicirane cy'impu za tahashi, kigitwikire, baseseke imijisho mu bifunga byacyo. Aroni n'abana be nibamara gutwikira ibyahera n'ibikoresherezwaho byose abantu bagiye kubambura, maze Abakohati
babone kuza kubiremerwa, ariko ntibagakore ku byera badapfa. Ibyo aba ari byo abakohati baremerwa byo mu ihema ry'ibonaniro. Kandi ibyo Eleyazari mwene Aroni umutambyi arindishwa biba amavuta ya cya gitereko cy'amatabaza n'umubavu mwiza w'ikivange n'ituro ry'ifu ritaburaho n'amavuta ya elayo yo gusiga, kandi arindishwa n'ubuturo bwera bwose n'ibiburimo byose ahera n'ibintu byaho. Uwiteka abwira Mose na Aroni ati, umuryango w'abakohati urimo imiryango ntimukawukuzeho ngo uve mu Balewi, ahubwo mujye mubagenzereza mutya kugira ngo babeho badapfa. Nibegera ibyera cyane, Aroni n'abana be bajye binjiramo, babatoranye imirimo, umuntu wese muri umurimo we n'icyo aremerwa. Ariko bo ntibakingizwe no kubona ibyera n'akanya nk'ako kumiraza badapfa. Uwiteka abwira Mose ati, bara umubare w'Abagerushoni nabo nk'uko amazu ya basekuru ari, nk'uko imiryango yabo iri. Ubare abasagije imyaka y'ubukuru 30, batarasaza 50, abakwiriye gukora umurimo wo mu ihema ry'ibonaniro bose. Iyi aba ariyo mirimo imiryango y'Abagerushoni bakwiriye gukora, n'ibyo bakwiriye kuremerwa. Bajye baremerwa ibikombate bisakara ubuturo bwera n'ihema ry'ibonaniro n'ikirisakara, n'igicirane cy'impu za tahashi gisakara hejuru y'icyo, n'umwenda ukinga umuryango w'ihema ry'ibonaniro, n'imyenda ikinzwe y'urugo rw'ubwo buturo, n'umwenda ukinga irembo ry'urwo rugo rugota ubuturo n'igicaniro, n'imigozi yabyo n'ibintu byose bifatanye nabyo, kandi bajye bakora imirimo yabyo yose. Mu mirimo yabo Abagerushoni bajye bategekwa na Aroni n'abana be ku byo baremerwa byose no ku mirimo bakora yose, mubarindisha ibyo bakwiriye kuremerwa byose. Iyo aba ariyo iba imirimo y'imiryango y'Abagerushoni yo mu ihema ry'ibonaniro. Imirimo barindishijwe bajye bayikoreshwa na Itamari mwene Aroni umutambyi. Abamerari ubabare nk'uko imiryango yabo iri, nk'uko amazu ya basekuru ari. Ubare abasagije imyaka y'ubukuru 30, batarasaza 50. Abakwiriye gukora umurimo wo mu ihema ry'ibonaniro bose, ibi aba ari byo bategekwa kurinda no kuremerwa, aba ariyo iba imirimo yabo yo mu ihema ry'ibonaniro yose. Imbaho z'imiganda y'ubuturo bwera n'imbumbe zazo n'inkingi zazo n'imyobo zishingwamo, n'inkingi z'urugo rubugota n'imyobo zishingwamo, n'impambo zazo n'imigozi yazo, n'ibintu bifatanye nabyo byose, n'ibyo gukoreshwa imirimo yabyo byose. Muvuge mu mazina ibintu bategekwa kurinda no kuremerwa. Iyo aba ariyo iba imirimo y'imiryango y'Abamerari, imirimo yabo yose yo mu ihema ry'ibonaniro. Bajye bayikoreshwa na Itamari mwene Aroni umutambyi. Mose na Aroni n'abatware b'iteraniro babara abakohati nk'uko imiryango yabo iri, nk'uko amazu ya basekuru ari. Babara abasagije imyaka y'ubukuru 30, batarasaza 50, abakwiriye gukora umurimo wo mu ihema ry'ibonaniro bose. Ababazweho muri bo nk'uko imiryango yabo iri baba 2,750. Abo nibo babazwe bo mu miryango y'Abakohati. Abakorera mu ihema ry'ibonaniro bose, abo Mose na Aroni babaze Uwiteka yategekeye mu kanwa ka Mose. Kandi ababazwe mu Bagerushoni nk'uko imiryango yabo iri, nk'uko amazu ya basekuru ari, bari abasagije imyaka y'ubukuru 30, batarasaza 50, abakwiriye gukora umurimo wo mu ihema ry'ibonaniro bose. Ababazweho muri bo nk'uko imiryango yabo iri, nk'uko amazu ya basekuru ari, baba 2,630. Abo nibo babazwe bo mu miryango y'Abagerushoni, abakorera mu ihema ry'ibonaniro bose. Abo Mose na Aroni babaze uko Uwiteka yategetse. Kandi ababazwe mu miryango y'Abamerari nk'uko imiryango yabo iri, nk'uko amazu ya basekuru ari, bari abasagije imyaka y'ubukuru 30, batarasaza 50, abakwiriye gukora umurimo wo mu ihema ry'ibonaniro bose. Ababazwe muri bo bose nk'uko imiryango yabo iri, baba 3,200. Abo nibo babazwe bo mu miryango y'Abamerari. Abo Mose na Aroni babaze uko Uwiteka yategekeye mu kanwa ka Mose. Uyu ni wo mubare w'ababazwe bose bo mu Balewi. Abo Mose na Aroni n'abatware b'Abisirayeli babaze nk'uko imiryango yabo iri, nk'uko amazu y'abasekuru ari, basagije imyaka y'ubukuru 30, batarasaza 50. Abakwiriye bose gukora umurimo wose wo mu ihema ry'ibonaniro cyangwa kuremerwa ibyo muri ryo. Ababazwe bo muri bo baba 8,580.
uko Uwiteka yabitegetse. Mose ababarisha umuntu wese nk'uko umurimo we uri, nk'uko ibyo akwiriye kuremerwa biri, uko aba ariko babara uko Uwiteka yategetse Mose. Igice cya 5, amategeko ategekwa abanduza. Uwiteka abwira Mose ati, tegeka Abisirayeli bakure mu mahema yanyu umubembe wese n'uninda wese n'umanyijwe n'intumbi wese, naho baba abagabo cyangwa abagore, mujye mubakuramo mubajyane inyuma yaho, kugira ngo batanduza aho mubambye amahema ntuye hagati. Abisirayeli bagenza batyo, babakura mu ngando zabo. Uko Uwiteka yategetse Mose aba ariko Abisirayeli bakora. Uwiteka abwira Mose ati, bwira Abisirayeli uti, umugabo cyangwa umugore nakora icyaha cyose mu byo abantu bakora akagibwaho n'urubanza, yatura icyaha yakoze kandi arihe icyamushirishijeho urubanza, akirihe uwo yacumuyeho kitagabanyije, kandi yongereho ikingana n'igice cyacyo cya 5. Ariko niba uwo muntu yacumuye atasize mwene wabo wa bugufi wariho icyashirishije kuri wa wundi urubanza, Uwiteka aba ariwe ukirihwa gihabwa umutambyi, cyongerweho isekurume y'intama y'impongano bamuhongerera. Ituro ryose ryererejwe ryo mu byera by'Abisiraheli bashyira umutambyi rizabe irye bwite. Ibyera umuntu wese yejeje bizabe iby'umutambyi bwite. Icyo umuntu aho umutambyi cyose kizabe icye bwite. Umurongo wa 11 w'igice cya 5 haga ngo itegeko ryo gushora umugore ufuhiwe. Uwiteka abwira Mose ati, bwira Abisirayeli uti, umugore w'umuntu nahindukirira undi agacumurisha ku mugabo we gusambana n'uwo, umugabo we ntabimenye bigahishwa, uwo mugore akaba yanduye, ntihabe umushinja, ntabe afashwe akibikora, umugabo we agafatwa n'ifuhe agafuhira umugore we yanduye, cyangwa yafatwa n'ifuhe agafuhira umugore we atanduye koko, nuko uwo mugabo ashyira umutambyi umugore we, amumushyirane n'ituro amutangiriye ry'igice cya 10 cya efa y'ifu ya sayiri. Ntakayisukeho amavuta eraho yo, ntakayishyireho umubavu, kuko ari ituro ry'ifu riturishwa n'ifuhe, ituro ry'urwibutso rwibutsa gukiranirwa. Umutambyi yigize uwo mugore hafi amushyira imbere y'Uwiteka. Uwo mutambyi yendesha amazi yari ikintu cy'ibumba, yende ku mukungugu wo hasi mu buturo bwera awushyire muri ayo mazi. Ashyira uwo mugore imbere y'Uwiteka, amutendeze umusatsi, amushyire ku mashyi rya turo ry'urwibutso, ituro riturishwa n'ifuhe. Uwo mutambyi afate mu ntoki ayo mazi asharira atera umuvumo, maze arahiza uwo mugore amutongera ati, niba ari nta mugabo mwasambanye, kandi niba utahindukiriye undi ngo wiyanduze ugitegekwa n'umugabo wawe, aya mazi asharira atera umuvumo yo kugira icyo agutwara. Ariko niba warahindukiriye undi ugitegekwa n'umugabo wawe, ukaba wanduye, akagira uwo mwaryamanye atari umugabo wawe, maze uwo mutambyi arahiza uwo mugore indahiro yo kwivuma amutonga ati, Uwiteka aguhindurishe intukano n'indahiro mu bwoko bwawe, kunyunyura ikibero cyawe. Uwiteka aguhindurishe intukano n'indahiro mu bwoko bwawe, kunyunyura ikibero cyawe, agutumbisha inda yawe. Kandi aya mazi atera umuvumo ari bujye mu mara yawe, atumbishe inda yawe, anyunyure ikibero cyawe. Uwo mugore yikirize ati, amen amen. Uwo mutambyi yandike iyi mivumo mu gitabo, ayogesha ayo mazi asharira. Ikintu kisekeje no kuvuga ngo atumbishe inda ye. Anyweshe uwo mugore ayo mazi asharira atera umuvumo, ayo mazi atera umuvumo azamugeramo amusharirire. Umutambyi akure rya turo ry'ifu riturishwa n'ifuhe ku mashyi y'uwo mugore, arizungurize imbere y'Uwiteka, arijyane ku gicaniro. Yende kuri iryo turo iryuzuye urushyi rubi rwibutso rwaryo, aryosereze ku gicaniro, abone kunywesha uwo mugore y'amazi. Namara kuyamunywesha bizaba bityo. Niba yanduye akaba acumuye ku mugabo we, ayo mazi atera umuvumo azamugeramo amusharirire atumbe inda, anyunyuke ikibero, uwo mugore ahinduke intukano mu bwoko bwe. Ariko niba atanduye ahubwo akaba adahumanye ntacyo azaba, ntibizamubuza gusama inda.
Iryo ni ryo tegeko ry'ifuhe ku mugore ubwitegekwa n'umugabo we agahindukirira undi akaba yanduye. No ku mugabo ufatwa n'ifuhe agafuhira umugore we, ashyira uwo mugore imbere w'Uwiteka umutambyi amugirira ibitegekwa n'iryo tegeko byose, nibwo uwo mugabo azaba akuweho gukiranirwa, umugore akaba ariwo ubwibwaho no gukiranirwa kwe. Igice cya 6 haravuga ngo itegeko ry'abanaziri. Uwiteka abwira Mose ati, bwira Abisirayeli ati, umugabo cyangwa umugore niyirobanurisha mu bandi guhiga umuhigo wo kuba umunaziri, ngo yiyerereze Uwiteka, yitandukanye na vino n'ibisindisha n'ibindi. Ntakanywe umushari wa vino cyangwa w'igisindisha kindi, ntakanywe ibyo kunywa by'uburyo bwose byaturutse mu nzabibu, ntakarye inzabibu mbisi cyangwa zumye. Mu minsi yose y'ubunaziri bwe ntakarye ikintu cyose cyavuye ku muzabibu, naho kaba akabuto k'imbere y'inzabibu cyangwa igishishwa cyacyo. Mu minsi yose y'umuhigo w'ubunaziri bwe icyuma cyogosha ntikikagere ku mutwe we. Iminsi yo kwera k'Uwiteka kwe itarashira aba uwera, areke umusatsi we uhirimbire. Mu minsi yose yo kwera k'Uwiteka kwe ntakegere intumbi, ntakihumanishe urupfu rwa se cyangwa rwa nyina cyangwa rwa mwene se cyangwa mushiki we, kuko kwiyereza Uwiteka kwe kuri ku mutwe we. Mu minsi y'ubunaziri bwe yose ahora ari uwerejwe Uwiteka. Kandi nihagira umuntu upfa akanuka ari iruhande rwe akanduza kwera kwe, aziyogosheshe ku munsi wo guhumanuka kwe, umunsi wa 7 aba ariho yiyogosheshe. Kuwa 8 azane intungura 2 cyangwa ibyana by'inuma 2 ku muryango w'ihema ry'ibonaniro, abihe umutambyi, maze umutambyi atambe kimweho igitambo gitambirwaho ibyaha, ikindi agitambeho igitambo cyotswa. Amwongerera impongano y'icyaha ya ntumbi yamuzaniye, amweze umutwe kuri uwo munsi. Umunaziri yongereye yereza Uwiteka iminsi y'ubunaziri bwe. Azana umwana w'intama utaramara umwaka w'igitambo cyo gukuraho urubanza, ariko iminsi yabanje izaba ipfuye ubusa, kuko ubunaziri bwe bwahumanijwe. Iri ni ryo tegeko ry'umunaziri rimutegeka. Namara kurangiza iminsi y'ubunaziri bwe, azane ku muryango w'ihema ry'ibonaniro, atambire Uwiteka ibitambo bye, umwana w'intama w'isekurume utaramara umwaka udafite inengeho igitambo cyo kozwa, n'uw'umwagazi utaramara umwaka udafite inengeho igitambo cyo gutambira ibyaha, n'isekurume y'intama idafite inengeho igitambo cy'uko ari amahoro, n'ikibo cy'imitsima itasembuwe, n'udutsima tw'ifu y'ingezi yavuganywe n'amavuta ya elayo, n'udutsima dusa n'amabango dusizweho amavuta ya elayo, bitambanwe n'ituro ry'ifu n'iry'ibyo kunywa yo kuri byo. Umutambyi abimurika imbere y'Uwiteka, atambire uwo muntu icyo gitambo gitambirwa ibyaha n'icyozwa, kandi atambire Uwiteka n'iyo sekurume y'intama y'igitambo cy'uko uwo muntu ari amahoro. Aturana nayo ya mitsima itasembuwe yo muri cya kibo, kandi umutambyi aturane nabyo ituro ry'ifu n'iry'ibyo kunywa ryo kuri byo. Uwo munaziri yiyogosheshereze umutwe we wejejwe ku muryango w'ihema ry'ibonaniro, yende umusatsi wari ku mutwe we wejejwe, awushyire mu muriro uri munsi ya cya gitambo cy'uko ari amahoro. Umutambyi yende urushyi rw'ukuboko rutetse rwa ya sekurume, n'umutsima umwe utasembuwe muri cya kibo, n'agatsima kamwe katasembuwe gusa n'ibango, abishyire ku mashyi y'uwo munaziri amaze kwiyogoshesha umutwe we wejejwe. Umutambyi abizunguriza imbere y'Uwiteka, bibe ituro rijungujwe. Iryo ni ituro ryera, ni umwanya w'umutambyi hamwe n'inkoro ijungujwe n'urushyi rw'ukuboko rwererejwe. Ibyo birangiye umunaziri abone kunywa vino. Iryo ni ryo tegeko ry'uhiga umuhigo w'umunaziri, n'iry'amaturo aturira Uwiteka ubunaziri bwe, utabariyeho ibyo yabasha gutura adategetswe. Umuhigo yahize awuhigure uko itegeko ry'ubunaziri bwe ritegeka. Umurongo wa 26 ku gice cya 6 haranga umugisha abatambyi basabiraga Abisirayeli. Uwiteka abwira Mose ati, bwira Aroni n'abana buti uku aba ariko mujya muhesha Abisirayeli umugisha muti, Uwiteka aguha akurinde, Uwiteka akumurikishirize mu maso he, akugirire neza, Uwiteka akurebe neza, aguha amahoro. Uko aba ariko bashirisha izina ryanjye ku Bisirayeli, nanjye nzabaha umugisha. Igice cya 7
aravuga ngo amaturo yo kweza igicaniro yatuwe n'abatware bo mu miryango y'Abisiraheli. Mose arangije gushinga ubuturo bwera no kubusiga no kubwezanya n'ibintu byo muri bwo byose n'igicaniro n'ibintu byacyo byose, ibyo nabyo yarabisize arabyeza. Kuri uwo munsi abatware b'Abisiraheli abatwara b'amazu ya basekuru batura amaturo. Ni ba batware b'imiryango babarishaga ababazwe, bazana amaturo yabo imbere y'Uwiteka. Amagare 6 yaremwe nk'ingobyi n'inka 12, igare risangirwa n'abatware 2 bityo bityo. Inka iturwa n'umutware umwe n'indi undi bityo bityo. Babimurika imbere y'ubuturo bwera. Uwiteka abwira Mose ati, wemere ibyo batuye bikoreshwa imirimo y'iby'ihema ry'ibonaniro, ubiha Abalewi nk'uko imirimo yabo iri. Mose yakira ayo magare n'izo nka abiha Abalewi. Amagare 2 n'inka 4 abiha Abagerushoni nk'uko imirimo yabo iri. Amagare 4 n'inka 8 abiha Abamerari nk'uko imirimo yabo iri, bategekwa na Itamari mwene Aroni umutambyi. Ariko Abakohati ntiyagira icyo baha, kuko imirimo yo kuremerwa ibyahera yari iyabo, bakabiremerwa ku ntugu. Kandi ba batware batura amaturo yo kweza igicaniro ku munsi cyasigiwe, bayaturira imbere y'igicaniro. Uwiteka abwira Mose ati, bajye batura amaturo yabo yo kweza igicaniro, umutware wese umurambi we. Uwatuye amaturo yo ku murambi wa mbere ni Nahashoni mwene Aminadabu wo mu muryango wa Yuda. Amaturo ye yari isani y'ifeza, kuremera kwayo kwari shekeli 130, n'urwabya rw'ifeza ruremera shekeli 70 zigezwe ku shekeli y'ahera, byombi byuzuye ifu y'ingezi yavuganywe n'amavuta yerayeho ituro ry'ifu, n'agakombe k'izahabu karemera shekeli 10 kuzuye umubavu, n'ikimasa cy'umusore n'isekurume y'intama, n'umwana w'intama w'isekurume utaramara umwaka ho ibitambo byo kozwa, n'isekurume y'iheneho igitambo cyo gutambirwa ibyaha, amapfizi 2 n'amasekurume y'intama 5 n'ay'ihene 5, n'abana b'intama b'amasekurume 5 bataramara umwaka ho ibitambo by'uko bari amahoro. Ayo niyo maturo ya Nahashoni mwene Aminadabu. Ku murambi wa kabiri, Netaneli mwene Suwari umutware w'Abisakari niwe watuye amaturo. Amaturo yatuye yari isani y'ifeza, kuremerwa kwayo kwari shekeli 130, n'urwabya rw'ifeza ruremera shekeli 70 zigezwe kuri shekeli y'ahera, byombi byuzuye ifu y'ingezi yavuganywe n'amavuta yerayeho ituro ry'ifu, n'agakombe k'izahabu karemera shekeli 10 kuzuye umubavu, n'ikimasa cy'umusore n'isekurume y'intama, n'umwana w'intama w'isekurume utaramara umwaka w'ibitambo byo kozwa, n'isekurume y'ihene w'igitambo cyo gutambirwa ibyaha, n'amapfizi 2 n'amasekurume y'intama 5 n'ay'ihene 5, n'abana b'intama b'amasekurume 5 bataramara umwaka ho ibitambo by'uko bari amahoro. Ayo niyo maturo ya Netaneli mwene Suwari. Umurambi wa gatatu, Eliyabu mwene Heroni umutware w'Abazebuloni niwe watuye amaturo. Amaturo ye yari isahani y'ifeza, kuremera kwayo kwari shekeli 130, n'urwabya rw'ifeza ruremera shekeli 70 zigezwe kuri shekeli y'ahera, byombi byuzuye ifu y'ingezi yavuganywe n'amavuta yerayeho ituro ry'ifu, n'agakombe k'izahabu karemera shekeli 10 kuzuye umubavu, n'ikimasa cy'umusore n'isekurume y'intama, n'umwana w'intama w'isekurume utaramara umwaka w'ibitambo byo kozwa, n'isekurume y'ihene w'igitambo cyo gutambirwa ibyaha, n'amapfizi 2 n'amasekurume y'intama 5 n'ay'ihene 5, n'abana b'intama b'amasekurume 5 bataramara umwaka w'ibitambo by'uko bari amahoro. Ayo niyo maturo ya Eliyabu mwene Heroni. Ku murambi wa kane, Elisuri mwene Shedewudi umutware w'Abarubeni niwe watuye amaturo. Amaturo ye yari isahani y'ifeza, kuremera kwayo kwari shekeli 130, n'urwabya rw'ifeza ruremera shekeli 70 zigezwe kuri shekeli y'ahera, byombi byuzuye ifu y'ingezi yavuganywe n'amavuta yerayeho ituro ry'ifu, n'agakombe k'izahabu karemera shekeli 10 kuzuye umubavu, n'ikimasa cy'umusore n'isekurume y'intama, n'umwana w'intama w'isekurume utaramara umwaka w'ibitambo byo kozwa, n'isekurume y'ihene y'igitambo cyo gutambirwa ibyaha, n'amapfizi 2 n'amasekurume y'intama 5
n'ay'ihene 5 n'abana b'intamba b'amasekurume 5 bataramara umwaka aho ibitambo by'uko bari amahoro. Ayo niyo maturo ya Elisuri mwene Shedewuri. Ku murambi wa 5 Sheremuyeli mwene Surishadayi umutware w'abasimeyoni niwe watuye amaturo. Amaturo yari isa n'ifeza kuremera kwayo kwari shekeli 130 n'urwabya rw'ifeza ruremera shekeli 70 zigezwe ku shekeli ya hera. Byombi byuzuye ifu y'ingezi yavuganywe n'amavuta erayo nk'ituro ry'ifu, n'agakombe k'izahabu karemera shekeli 10 kuzuye umubavu, n'ikimasa cy'umusore, n'isekurume y'intama, n'umwana w'intama w'isekurume utaramara umwaka w'ibitambo byo koza, n'isekurume y'ihene w'igitambo cyo gutambirwa ibyaha, n'amapfizi 2 n'amasekurume y'intama 5 n'ay'ihene 5 n'abana b'intama b'amasekurume 5 bataramara umwaka w'ibitambo by'uko bari amahoro. Ayo niyo maturo ya Sherumeyeli mwene Surishadayi. Ku murambi wa 6 Eliyasafu mwene Deweli umutware w'abagadi niwe watuye amaturo. Amaturo yari isa n'ifeza kuremera kwayo kwari shekeli 130 n'urwabya rw'ifeza ruremera shekeli 70 zigezwe ku shekeli ya hera. Byombi byuzuye ifu y'ingezi yavuganywe n'amavuta erayo w'ituro ry'ifu, n'agakombe k'izahabu karemera shekeli 10 kuzuye umubavu, n'ikimasa cy'umusore n'isekurume y'intama, n'umwana w'intama w'isekurume utaramara umwaka w'ibitambo byo kozwa, n'isekurume y'ihene w'igitambo cyo gutambirwa ibyaha, n'amapfizi 2 n'amasekurume y'intama 5 n'ay'ihene 5 n'abana b'intama b'amasekurume 5 bataramara umwaka w'ibitambo by'uko bari amahoro. Ayo niyo maturo ya Eliyasafu mwene Deweli. Umurambi wa 7 Elishama mwene Amihudi umutware w'Abefurayimu niwe watuye amaturo. Amaturo yari isa n'ifeza kuremera kwayo kwari shekeli 130 n'urwabya rw'ifeza ruremera shekeli 70 zigeze ku shekeli ya hera. Byombi byuzuye ifu y'ingezi yavuganywe amavuta erayo nk'ituro ry'ifu, n'agakombe k'izahabu karemera shekeli 10 kuzuye umubavu, n'ikimasa cy'umusore n'isekurume y'intama, n'umwana w'intama w'isekurume utaramara umwaka w'ibitambo byo kozwa, n'isekurume y'ihene w'igitambo cyo gutambirwa ibyaha, n'amapfizi 2 n'amasekurume y'intama 5 n'ay'ihene 5 n'abana b'intama b'amasekurume 5 bataramara umwaka aho ibitambo by'uko bari amahoro. Ayo niyo maturo ya Elishama mwene Amihudi. Ku murambi wa 8 Gamaliyeli mwene Pedasuri umutware wa Manase niwe watuye amaturo. Amaturo yari isa n'ifeza kuremera kwayo kwari shekeli 130 n'urwabya rw'ifeza ruremera shekeli 70 zigezwe ku shekeli ya hera. Byombi byuzuye ifu y'ingezi yavuganywe n'amavuta erayo ituro ry'ifu, n'agakombe k'izahabu karemera shekeli 10 kuzuye umubavu, n'ikimasa cy'umusore n'isekurume y'intama, n'umwana w'intama w'isekurume utaramara umwaka w'ibitambo byo koswa, n'isekurume y'ihene w'igitambo cyo gutambirwa ibyaha, n'amapfizi 2 n'amasekurume y'intama 5 n'ay'ihene 5 n'abana b'intama b'amasekurume 5 bataramara umwaka w'ibitambo by'uko bari amahoro. Ayo niyo maturo ya Gamaliyeli mwene Pedasuri. Ku murambi wa 9 Abidani mwene Gideyoni umutware w'Ababenyamini niwe watuye amaturo. Amaturo yari isa n'ifeza kuremera kwayo kwari shekeli 130 n'urwabya rw'ifeza ruremera shekeli 70 zigezwe ku shekeli ya hera. Byombi byuzuye ifu y'ingezi yavuganywe n'amavuta erayo w'ituro ry'ifu, n'agakombe k'izahabu karemera shekeli 10 kuzuye umubavu, n'ikimasa cy'umusore n'isekurume y'intama, n'umwana w'intama w'isekurume utaramara umwaka w'ibitambo byo kozwa, n'isekurume y'ihene w'igitambo cyo gutambirwa ibyaha, n'amapfizi 2 n'amasekurume y'intama 5 n'ay'ihene 5 n'abana b'intama b'amasekurume 5 bataramara umwaka aho ibitambo by'uko bari amahoro. Ayo niyo maturo ya Abidani mwene Gideyoni. Ku murambi wa 10 Ahiyezeri mwene Amishadayi umutware w'Abadani niwe watuye amaturo. Amaturo yari isa n'ifeza kuremera kwayo kwari shekeli 130 n'urwabya rw'ifeza ruremera shekeli 70 zigezwe ku shekeli ya hera. Byombi byuzuye ifu y'ingezi yavuganywe n'amavuta erayo w'ituro ry'ifu, n'agakombe k'izahabu karemera shekeli 10 kuzuye umubavu, n'ikimasa cy'umusore
n'isekurume y'intama n'umwana w'intama w'isekurume utaramara umwaka ho ibitambo byo kozwa, n'isekurume y'ihene w'igitambo cyo gutambirwa ibyaha, n'amapfizi 2 n'amasekurume y'intama 5 n'ay'ihene 5, n'abana b'intama b'amasekurume 5 bataramara umwaka ho ibitambo by'uko bari amahoro. Aya ni amaturo ya Ahiyezeri mwene Amishadayi. Ku murambi wa 11 Pagiyeli mwene Okirani umutwara wa Basheri niwe watuye amaturo. Amaturo yari isani y'ifeza kuremera kwayo kwari shekeli 130, n'urwabya rw'ifeza ruremera shekeli 70 zigezwe kuri shekeli y'ahera. Byombi byuzuye ifu y'ingezi yavuganwa n'amavuta ya elayo ituro ry'ifu, n'agakombe k'izahabu karemera shekeli 10 kuzuye umubavu, n'ikimasa cy'umusore n'isekurume y'intama n'umwana w'intama w'isekurume utaramara umwaka w'ibitambo byo kozwa, n'isekurume y'ihene w'igitambo cyo gutambirwa ibyaha, n'amapfizi 2 n'amasekurume y'intama 5 n'ay'ihene 5, n'abana b'intama b'amasekurume 5 bataramara umwaka w'ibitambo by'uko bari amahoro. Aya ni amaturo ya Pagiyeli mwene Okirani. Ku murambi wa 12 Ahira mwene Enani umutware w'Abanafutali niwe watuye amaturo. Amaturo yari isani y'ifeza kuremera kwayo kwari shekeli 130, n'urwabya rw'ifeza ruremera shekeli 70 zigezwe kuri shekeli y'ahera. Byombi byuzuye ifu y'ingezi yavuganwa n'amavuta ya elayo w'ituro ry'ifu, n'agakombe k'izahabu karemera shekeli 10 kuzuye umubavu, n'ikimasa cy'umusore n'isekurume y'intama n'umwana w'intama w'isekurume utaramara umwaka w'ibitambo byo kozwa, n'isekurume y'ihene w'igitambo cyo gutambirwa ibyaha, n'amapfizi 2 n'amasekurume y'intama 5 n'ay'ihene 5, n'abana b'intama b'amasekurume 5 bataramara umwaka w'ibitambo by'uko bari amahoro. Ayo niyo maturo ya Ahira mwene Enani. Ayo niyo yari amaturo y'abatware b'Abisirayeli yo kwezwa kw'igicaniro ku munsi cyasigiwe. Amasani y'ifeza 12 n'inzabya z'ifeza 12 n'udukombe tw'izahabu 12. Kuremera kw'isani y'ifeza yose kwari shekeli 130, ukurwabya rwose kwari shekeli 70. Ifeza z'ibyo bintu zose ziremera shekeli 2,000, ziremera shekeli 2,400 zigezwe kuyahera. Kandi utwo dukombe tw'izahabu twuzuye imibavu kamwe karemera shekeli 10, bityo zigezwe kuyahera. Izahabu z'utwo dukombe zose ziremera shekeli 120. Amatungo yose y'ibitambo byo koswa yari ibimasa 12 n'amasekurume y'intama 12, n'abana b'intama b'amasekurume bataramara umwaka 12 byatambanywe n'amaturo y'ifu yo kuri byo. Amasekurume y'ihene yo gutambirwa ibyaha yari 12. Amatungo yose y'ibitambo by'uko bari amahoro yari amapfizi 28 n'amasekurume y'intama 60 n'ay'ihene 60, n'abana b'intama b'amasekurume bataramara umwaka 60. Ayo niyo yari amaturo yo kwezwa kw'igicaniro kimaze gusigwa. Mose yinjiye mu ihema ry'ibonaniro kuvugana n'Uwiteka, yumva ijwi rimubwira rituruka hejuru y'intebe y'ibongerero yo ku isanduku y'ibihamya hagati y'abakerubi bombi, avugana n'Uwiteka. Igice cya 8 Amategeko y'Abalewi. Uwiteka abwira Mose ati, bwira Aroni iti, nushyira amatabaza ku gitereko cyayo ajya amurikira imbere yacyo uko ari 7. Aroni abigenza atyo, ashyira ayo matabaza ku gitereko uburyo butuma amurikira imbere yacyo, uko Uwiteka yategetse Mose. Uko niko kuremwa kw'icyo gitereko cyaremwe mu izahabu icuzwe, uhereye ku ndiba yacyo n'uburabyo bwo kuri cyo cyaremwe mu izahabu icuzwe. Uko icyitegererezo cyari kiri Uwiteka yeretse Mose, aba ariko Mose akiremesha. Uwiteka abwira Mose ati, robanura Abalewi mu Bisirayeli ubahumanure, ubagenzereze utya kugira ngo ubahumanure, ubamisheho amazi y'impongano y'ibyaha, biyogosheshe umubiri wose, bamese imyenda yabo bihumanure, maze bende ikimasa cy'umusore n'ituro ryo guturanwa nacyo ry'ifu y'ingezi yavuganwa amavuta ya elayo, wenda n'ikimasa cy'umusore kindiho igitambo cyo gutambirwa ibyaha. Umurike Abalewi imbere y'ihema ry'ibonaniro, uteranye iteraniro ry'Abisirayeli ryose. Umurike Abalewi imbere y'Uwiteka, Abisirayeli babarambikeho ibiganza. Aroni azunguriza Abalewi imbere y'Uwiteka, babe ituro rijungujwe, babe mu cyimbo cy'Abisirayeli,
babe abo gukora umurimo w'Uwiteka. Abalewi barambika ibiganza mu mpanga z'ibyo bimasa, utambire Uwiteka kimweho igitambo gitambirwa ibyaha, n'ikindi ho igitambo cyoswa, ubihongerere Abalewi. Ushyire Abalewi imbere ya Aroni n'abana be, ubazunguze babe ituro rijungurijwe Uwiteka. Uko aba ariko utandukanya Abalewi n'Abisirayeli bandi, Abalewi baba banjye. Maze Abalewi babone kwinjirira gukora imirimo yo mu ihema ry'ibonaniro. Ubahumanure, ubazunguze babe ituro rijungujwe. Kuko mbahawe rwose mu Bisiraheli, mbitoreye gusubira mu cyimbo cy'abana b'uburiza bose, imfura z'Abisirayeli zose. Kuko uburiza bw'Abisirayeli bwose ari ubwanjye, ubw'abantu n'ubw'amatungo, nabwiyereje kuri wa munsi niciragaho uburiza wo mu gihugu cya Egiputa bwose. None ntoye Abalewi bo mu cyimbo cy'imfura z'Abisirayeli zose. Kandi nahereye Aroni n'abana be Abalewi kugira ngo babe ababo mu Bisiraheli, bakorere mu ihema ry'ibonaniro imirimo ikwiriye Abisiraheli. Bahongerera Abisirayeli kugira ngo Abisirayeli badaterwa n'umuze n'ibigira hafi y'ahera. Uko niko Mose na Aroni n'iteraniro ry'Abisirayeli ryose bagenza Abalewi, uko Uwiteka yategetse Mose ku by'Abalewi kose, ariko Abisirayeli babagenza. Abalewi bihumanure ibyaha, bamese imyenda yabo. Aroni abazunguriza imbere y'Uwiteka babe ituro rijungujwe. Aroni abahongerere kubahumanura. Maze Abalewi babona kwinjira gukora imirimo yabo yo mu ihema ry'ibonaniro imbere ya Aroni n'abana be, uko Uwiteka yategetse Mose ku by'Abalewi aba ariko babagenza. Uwiteka abwira Mose ati, ibi ni byo nkubwira ku Balewi: abamaze imyaka yo bukuru 25 cyangwa isaga binjire mu bugaragu bw'ihema ry'ibonaniro, bajye bayikoreramo imirimo. Nibamara imyaka yo bukuru 50 bave muri ubwo bugaragu, be kugumya gukora imirimo iruhije, ariko bajye bafasha bene wabo mu ihema ry'ibonaniro kurinda ibyo barindishijwe, be gukora imirimo iruhije. Uko aba ariko ugenza Abalewi by'imirimo yabo. Tukikwekera hano ubutaha tuzakomeza igice cya 9. Ndabwira none kubashimira. Imana ibaho umugisha nawe ubutaha.